Aha. Aha. Mbaya hiyo. Aha. Aha. Huh? Ahubwo se kudakora ibyo. Aha. Ese wagize ngo turacyabikoze? Bariya abantu ko batubonye si ubu ngubu tubikorera. Hey. Huh? Aha. Aha. Mbaya hiyo. Aha. Huh? Aha. Huh? Aha. Nta n'icyiza bakora n'imiti ntibayifata bana n'ibiraya hano. 5 years. Huh? Aha. Aha. Mbaya hiyo. Aha. Huh? Aha. Huh? Ahubwo se kudakora ibyo. Aha. Ese wagize ngo turacyabikoze? Bariya abantu ko batubonye si ubu ngubu tubikorera. You be mumu. Yeah? What? Ha! Hello. God have mercy upon us. Huh? Aha. Aha. Mbaya hiyo. Aha. Huh? Aha. Ariko wacyana nuko nakubyaye uri umwe niyo mpamvu nari ndeka madamu ubu nanjye rwose mbone bazangiza izi ngeso yazikuye. Oya nimuvuga ibyo ngibyo, nimuvuga ibyo mushaka. Ubu ngubu mo ndibaza ukuntu ngiye gufungwa. Uzira iki? Nzira iki? Nzira kwica papa na mama. Rekore. Aha. Ndebera ukuntu ari ngiye kwikorera bwombo bwombo bagahita bahatunguka. Ubu se bari kwemera ko nkurongora bahari? Ntabwo nari kubyemera rwose. Niyo mpamvu rero nawe ngiye kubica, ahubwo mo ndibaza ngo mbicishe ariya masuka bafite cyangwa ngende ngure umuti w'imbeba ariwo mbicisha. Ariko wacyaniwe warasaze mu bwonko uri muzima. Zibase njyewe ubu ngubu muraje mu magazi impande igiye kwigira, ubu ngubu ari wowe papa agiye kugushyira hasi, nkaza nkahita amashinga agatebe nkahicara, namara kuhicara niba bigukorera wowe ubwo bushyuhe wabukira. Ntabwo uzi ngiye ukuntu numva ameze ubu ngubu, ubu nzabyara kutumye nigiriraho. Ariko se ubundi mada iyi ndaye wayihaye inzu kubera iki? Wahora n'iki ko yaje yitwaje Bibiliya nkagira ngo ni umwadeperi? Nyine akana keza nyine ngo ni umwadeperi. Umwadeperi utazi ukuntu bwomba bwombi ryo hakumwe mwabaye gute ngo mwadeperi wagira ngo ntago uzi uburyohe bubamo. Umwadeperi n'udakora ibintu bwomba bwomba. Ukuntu mumbujije amahirwe gusa sha. Cyakoze imfura igenda nka se. Aho mutari akubitwe n'inkuba mada. Uyu nguyu ameze nkanjye njyewe. Byarwo ndakurongora. Umva mbese bwa mbere na mbere tukimenyana wabikoreye muri wese. Ni ukuvuga ngo wowe na mama mubikora bwa mbere mwabikoreye muri wese. Sheri twebwe turi n'abagabo reba bo kubikorera muri toilette wese vurema. Twebwe none twari tugiye kubikora mu rutoki. Mu rutoki kandi noneho twasanze barahasheri hameze neza, hameze neza. Ikimbabaje ni ukuntu bahise bamvutsa simbikore. Ubu ngubu mfite agahinda. Mfite agahinda ku buryo ubu ngubu ngiye kugenda ngure sumu ya panya ndaza kubashyirira mu biryo nimugoroba. Barye bahite bapfa. None bamara gupfa njyewe ndahita nkuhamagara uze tubikorera no mu nzu yabo. Kwa muhungu umenye uri indaya. Njyewe ndi indaya. Njyewe uravuze ngo ndi indaya ariko uyu mukobwa none hanyuma twe tugiye kubikora utari indaya. So wacitse. Njyewe nkushuka mayi nka da njye munyumve njye nkushuka umuhungu wa mama sinago. Wewe wifashe uraza urambwira ngo bwombo bwombo ngo bafite ukuntu ngo noneho ngo bongeyemo ngo kantu ngo kamavuta ngo noneho ngo wasige ngo wabamo n'igitunguru. Namaze kukubwira ko mperuka kubikora kera. Niko nakubwiye nawe ati nabikoze kera nyiri umwana mfite imyaka 7, ati ariko ubu ngubu maze kugereza 23 ntabwo ndabikora. Urangije urambwira ngo ngo bongeyemo ngo noneho ngo usigaye ubikora ngo kumva ngo biryoshye cyane ngo mbere ngo ubundi ngo hari akantu katabagamo ngo ubu ngubu ngo kiyongereyeho. Siko wambwiye nanjye nkahita mubuka nkajya ngavuga ati ngiye kubikora none utangiye kumbwira ngo ngewe ngo nagushotse. Ngewe nagushotse. Ahubwo se kutavugura ikiragi nagushutse. Wanshutse. Nagushutse se twabikoze. Twabikoze ntabwo aba ngaba bahise baza bakitambika imbere yacu nari nangiye kugira kandi buriya ngewe ariko nanabikorera hano. None se ko kera tubikora twanabikoraga hari n'abana benshi barahunga. Ntabwo banagusekaga. Ubwo twarakoraga ubu ngubu ubwo ntabwo umuntu yabikora ari kumwe n'abandi bantu ngo bikore. No. Kabikora na mama ari kutureba. No. Akanabanza akareba ko umuhungu we yamenye kubikora. Kuko nese ko buriya ubwo bareba kuriya bajya banabikora maze nanjye ndi mu cyumba turi kumwe nicaye bakabikora nkajya numva na mama ari kuvuga ngo oh. Ariko nyine icyo gihe mama yararwaye agaheri. Aha. Nibwo yavugaga ngo oh menya ariko kamujya. Kose kuri kundeba. Mbande kumva ukuntu wiyahushije amagambo ukantera isese. Cyanda gaterwa umusumari mu ntuze yawe. Aha. Njye niyahuje amagambo. Ngo kona wiyahuje amagambo. Mva mubwize ukuri ngiye sibyo? Kuri kundeba gutya nandashyukwe. Washyukwe? Iyi nashyukwe cyane. Nguhe? Iyi wamaye. Nawe washyukwe? Iyi. Yikwe. Nyine wamaye ako nyine. Mfite ubwoba ko mama ari buze kunseka ko ndi gukora ibintu na biriya nawe ajya korana na mama na papa. Kubera gushyukwa mbona mvugishwa. None se sheri ufite tunoze? Uduki? Utunuze. Mfite isoni zo kutuvuga chérie, ngewe uzi ukuntu ngukunda chérie. None se turabikora gute? Ntabwo uzi uko ubikora. Ntabwo mbizi. Kwa kundi nyine ngira nkugire. Ni ngira nkugire.